Ndabasuhuje mwese bakunzi b'urubuga Flo Kitchen and Creative, mugire amahoro, mumeze neza. Uyu munsi rero nagarutse muri ya gahunda y'igikoni cyacu, guteka neza dusigasira amagara, muri ya gahunda yo kuganira ku biribwa bitandukanye bidufitiye umumaro, tubona kenshi bitatugoye cyangwa se bitaduhenze, ariko tutabasha kwitaho, tutabasha kumenya uburyo bwiza tubifata kugira ngo bibashe kudukingira indwara zitandukanye, bibashe kutugirira akamaro mu mibiri yacu bikoresheje ubushobozi byifitemo Imana iba yarabishyizemo. Rero uyu munsi turaganira ku kintu cyoroheje cyane, dukoresha cyane, tubona kenshi, cyitwa igitunguru. Hari ibitunguru bitandukanye by'amabara atandukanye: umutuku, umweru, umuhondo, ariko uyu munsi ndaje ngo tuganire ku kamaro, ku mumaro ukomeye cyane w'igitunguru cy'umutuku. Igitunguru cy'umutuku cyeze neza, cyumye neza, gifite akamaro gatandukanye ku buzima bwacu. Ushobora kuba uhise utekereza uti: "Igitunguru gifata kenshi, ubwo nyine ibyo ngibyo nanjye ndabifata, kuko sinshobora kurya ibiryo bidakaranze kandi bitarimo igitunguru nagicamukije mu mavuta yanjye, kiryoshye, gihumura." Ese ubwo ni bwo buryo bwiza bwo kugifata kugira ngo kitugirire umumaro? Oya, ntabwo ari byo, kuko igitunguru iyo cyamaze guhura n'umuriro n'ubushyuhe n'amavuta, hari ibintu byinshi cyifitemo bihita byangirika, bigatuma rero tuba tumeze nk'abariye déchets gusa, wenda gihumura kiryoshye, ariko mu by'ukuri umwimerere wacyo wamaze gutakara, kidashobora kutugirira umumaro cyagombaga kutugirira. Ni byiza kugikarangisha ibiryo, gukaranga ibiryo ukagishyiramo, ukaryoherwa, ugahumurirwa, ariko ni na byiza kugifata muri ubu buryo nje kugira ngo tuganire, kibashe kukugirira akamaro, kibashe kukumerera neza mu mubiri wawe, ndetse kikurinde indwara nyinshi cyangwa se kikuvure nyinshi, bitewe n'izo substance cyifitemo karemano cyagenewe kugira ngo kidufashe, ariko benshi tukaba tutabizi kuko tutazi uburyo twagifata. Tera agatebe rero tuganireho gatoya. Mba nagerageje guhuza ubumenyi butandukanye, nsura imbuga zitandukanye, nsoma ibitabo bitandukanye, ndetse hari n'ibyo mbasanzwe nzi kuko nanjye mbikoresha, nkaba mfite ubuhamya bwabyo, uburyo cyamfashije cyangwa se gifasha abana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nibyo nje rero kugira ngo tubihuze byose, hanyuma mbahemo iby'ingenzi muri résumé n'abarambiye kandi bafitiye umumaro, nzi neza ko bikora rwose, kuko ibyo nzana hano akenshi mba naramaze kubikoresha, mba nzi neza uko bikora, ntabwo aba ari ugupfa kuvuga gusa. Twagiye rero. Baratangira batubwira bati: "L'oignon rouge est le plus riche en antioxydants que le blanc et le jaune." Igitunguru cy'umutuku kimwe twavuze cyeze neza, cyumye neza, nicyo mbakonseya, ntabwo ari igitukura gusa gitose kitumutse, oya. Ahanini njya mvuga oignon rouge, ujya wumva cya gitunguru cy'umutuku cyumye neza gikomeye, nicyo rero bari kutubwira ko ari antioxydant kurusha igitunguru cy'umweru cyangwa se cy'umuhondo. Ni ukuvuga ngo cyifitemo za propriétés ziri antioxydant zo gukura cholestérol mbi mu mubiri, bya binure bibi kubikamura, kurinda amakanseri, kurinda ayo ma radicaux libres, ibintu bitandukanye byose bishobora gutera ikibazo mu mubiri, gushyiramo imyanda myinshi idutera ama pressure, ibinure, imitsi igafunga, imivuduko y'amaraso ikaza, amakanseri akaza. Iyo mvuze antioxydant muri make nibyo mbashatse kuvuga. Igitunguru rero cyifitemo ubwo bushobozi antioxydant, iki cy'umutuku, kurusha biriya byose bindi dusanzwe tuzi. Oignon rouge présente une meilleure valeur nutritionnelle. Il est riche en vitamine A, B, C ainsi que les sels minéraux. Oignon rouge tubonye ko yifitemo izo vitamine A, B, C, kandi nazo murabizi uburyo ari ingirakamaro ku mibiri yacu, ku ruhu, ku maso, mu kuzamura ubudahangarwa. Ibyo byose izi vitamine zirabikora, kandi tubonye ko ziri mu gitunguru cy'umutuku, cya kindi cyeze neza. Rero yifitemo n'imyunyungugu myiza ifite imimaro itandukanye ku buzima bwacu, umubiri wacu ukeneye, nk'izo za magnésium n'ibindi. Il est particulièrement riche en antioxydants et en fibres. Il est stimulante et anti-infectieuse. Igitunguru cy'umutuku kirakize cyane ku ma fibres, y'ama fibres twabonye ko akorana. N'inzira ya métabolisme n'uburyo bw'igogorwa. Iyo ufashe ibintu birimo fibre, bituma igogorwa ryawe rigenda neza, assimilation ikagenda neza, kandi ibyo bindi bigaca mu mara neza bitahateye ikibazo. Umuntu ufata ibiryo birimo fibre ntashobora kugira ikibazo cy'amara. Rero igitunguru nabyo kibyifitemo, kandi kikaba na anti-infectieuse, ni ukuvuga ngo kivura infection, cyane cyane za infection nk'abantu bafite abana bato. Murabizi ko indwara zibazahaza cyane ari ama infection, ama angine, izo maladies ziri voies respiratoires cyangwa zo mu maraso. Rero iyo mbibira akabanga ababyeyi bafite abana bato, uramutse umumenyereje kujya umuha nk'agace gato gato, nka 1/4 cy'akayiko gatoya, nabwo ku mwana muto guhera ku myaka 5 kumanura, ni ukuvuga ngo niba ari muto cyane uragira udutonyanga tubiri, niba ari uw'imyaka 3 uragira 1/4 cy'akayiko, gutyo gutyo bitewe n'uko angana. Ubimumenyereje rimwe mu cyumweru cyangwa se kabiri, ako kaji k'icyo gitunguru, ntashobora kurwara angine, ntashobora kurwara izo infection zibazahaza. Ni ibintu nzi neza, ni ibintu nakoresheje, umwana rwose agatandukana n'aya ma antibiotique yo kwa muganga, cyane ko igitunguru cy'umutuku ari antibiotique y'umwimerere ikomeye cyane. Nibyo rero hano banabitubwiye ngo il est anti-infectieuse, antioxydant et anti-infectieuse, ibintu bikomeye cyane umubiri wacu ukeneye. Il est bon pour la peau, les ongles et les cheveux. Igitunguru ni cyiza ku ruhu, ku nzara no ku misatsi. Ugifata umererwa neza. Sachez que l'oignon cru est plus riche en vitamines et en minéraux que l'oignon cuit. Bimwe nababwiraga rero, ngo twagifata gute, ngo tubimenye neza ko igitunguru kibisi, ukiriya ari kibisi, aribwo ibyo byose bikunda bikoreka, ayo mavitamine ukayabona, n'iyo mimaro ya antioxydant, ya anti-infectieuse bikunda kurusha uko wakirya gitetse. Gitetse ubwo ntigikaranze nyine mu mavuta. Iyo gikaranze tuba turiye ngo turyoherwe, ariko umumaro wo uba watakaye. Rero baratubwira ngo tubimenye ko kukirya ari kibisi, ubwo ni mu masalade cyangwa se ka kaji gutyo wagiseye, nibwo bikunda kurusha uko wakirya gihiye. L'oignon cru a même un effet bénéfique sur le sommeil. Ni ukuvuga ngo igitunguru cy'umutuku ni na cyiza ku bitotsi, ku bantu badakunda gusinzira, nimugoroba ukarara ukanuye, ushobora gufata agasalade kacyo cyangwa akaji kacyo, hanyuma ugasinzira neza. Niko ubushakashatsi bwabigaragaje. Hano no tukibaza ngo: quelles sont les maladies que l'oignon peut soigner? L'oignon a plusieurs vertus en cas de grippe et de refroidissement. La médecine traditionnelle chinoise les utilise pour lutter contre les angines. Et l'oignon rouge serait également efficace contre la toux. Hano baratubwira ko oignon rouge, cya gitunguru cy'umutuku, cyifitemo vertu, cyifitemo capacité cyangwa se ubushobozi bwo kuvura grippe n'ubukonje, igihe cyane cyane ku bana, umwana uhora usuherewe, akonje, ushobora kumuha ku kaji nako katuma umubiri wongera kwireshofa. Hanyuma médecine traditionnelle chinoise, turabizi ko Abashinwa bakunda gukoresha médecine traditionnelle kurusha iyi moderne, kandi iranakora cyane. Barabimenye rero ko kibavura inkorora, kikanavura n'ama angine. Si Abashinwa gusa, namwe muzabikoreshe muzabibona. Genda bizi neza, mbifitemo témoignage. Kivura umwana ukorera ibyo ngibyo, cyangwa se n'umuntu mukuru ukabyimenyereza utararwara, ukajya ugifata rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru, ako kaji ukavanze wenda n'ibindi bintu bitandukanye turaza kureba, wenda akadimu cyangwa se ubuki bwiza, uba wikingiye ibyo bintu byose tumaze kuvuga, ku bakuru no ku batoya. Manger de l'oignon rouge tous les jours peut offrir de nombreux avantages pour la santé. Ni cyiza ku buzima, harimo: il est notamment associé à la réduction du risque de maladies cardiovasculaires, la régulation de la glycémie et à la prévention du cancer. Ahangaha tuhumve cyane ibintu bikomeye cyane tutari tuzi ku gitunguru cy'umutuku. Baratubwira ngo igihe ubashe kugifata ari kibisi, uko twavugaga, ushobora kugikoramo akaji cyangwa ku masalade, kivura indwara zishamikiye ku mutima cyangwa se kikazirinda. Kiregira kiringaniza isukari mu mubiri, kuri diyabete ubwo mwahise mubyumva. Hanyuma et à la prévention du cancer, kirinda amakanseri. Murumva igitunguru cy'umutuku kidahambaye mu buryo tutatekerezaga. Ariko nongere mbisubiremo, ntabwo ari kwa kundi tugikaranga. Nabyo ni byiza, turaryoherwa kikanahumura, ariko niba ushaka kwirinda ibingibi, kubyikingira cyangwa se kubyivura, gifata ari kibisi. Ibintu bikomeye cyane kandi bijahaje abantu muri iki gihe birimo rwose, barabivuze: glycémie, amasukari, diyabete, indwara z'umutima, amakanseri. Gusa wakinganya iki? L'oignon rouge agit favorablement sur l'ensemble du métabolisme et contribue notamment à la bonne santé du sang. Il contient les substances allicine et quercétine qui aident le foie dans son travail de nettoyage du sang. Baratubwiye ngo igitunguru cy'umutuku ni cyiza cyane mu gutunganya cyangwa se mu gusukura amaraso. Cyifitemo substance cyangwa se intungamubiri yitwa allicine na quercétine, zituma cyangwa se zifasha, ziha imbaraga umwijima kugira ngo ubashe gukora umurimo wawo wo gutunganya amaraso, ni ukuvuga ngo gusohora imyanda mu maraso. Ni ikintu cyiza cyane, harimo n'aya masukari n'ibindi byose bishobora kwanduza amaraso, ukagira ibinure bibi, ukagira cholesterol mbi, ukagira ibibazo. Urumva amaraso yanduye bitera byinshi, umwijima udakora neza bitera byinshi. Igitunguru cy'umutuku rero kirahari kugira ngo kirenforce uwo mwijima, kirenforce ubwo buzima bwiza bw'amaraso. Comment se soigner avec l'oignon? Ni gute twakwivura? Narabivuze, ariko reka twongere twumve icyo ubushakashatsi butubwira. Byari ibyanjye, ariko reka tunasome. En cas d'infection des voies respiratoires et du grosse toux, igihe uramutse ufite ikibazo mu myanya y'ubuhumekero cyangwa ufite inkorora ikabije, mélange le jus de l'oignon avec une cuillère à soupe du miel bio et avalez plusieurs fois une cuillère à café jusqu'à ce que vous vous sentez mieux. Ngo fata igitunguru, akajus kacyo, akayiko, uvange n'ubuki bwiza bwiza, ikiyiko, ukoroge, ubinywe kenshi gashoboka igihe ufite inkorora ikomeye cyangwa se ufite indwara zose z'ubuhumekero. Ubwo ni ayo magiripe, ni uko kumva ufite ubukonje, ni uko kumva ufite giripe, ni uko kumva ufite ikibazo cya infection. Ibyo byose kora gutya. Bari kutubwira ko mu bushakashatsi bivura, nk'uko nari nagiye mbibabwiraho. Il est donc préférable de le consommer cru dans les salades que cuit. Nari nabivuzeho, bari kutugira inama ko twakomeza tukajya tugikoresha cyane cyane ari kibisi mu masalade kurusha uko twakirya gitetse. L'oignon rouge, grâce à sa quercétine, il est efficace contre les attaques des radicaux libres et protège donc nos cellules. Ikintu gikomeye n'ubundi nanakivuzeho, bigenda bihura, ni ukuvuga ngo igitunguru cy'umutuku, kubera ya substance yacyo cyifitemo ya quercétine, ni nziza cyane mu kwattaqua radicaux libres. Radicaux libres ni ibyo ibibazo biva mu byo tuba twariye bikarangira biduteye amakanseri. Ibyo rero birwanywa n'iki gitunguru cy'umutuku kubera iyi substance ya quercétine cyifitemo, kandi ukayifata ari mbisi, utagihuje n'ubushyuhe cyangwa se n'umuriro cyangwa se n'amavuta, ugicamutse. Ubwo rero bituma cellules zacu ziba protégées. Kandi muzi ko nyine gutangira kurwara kanseri bihera mu macellules, atangira kwidoubla, agatangira gukura mu buryo butari normal, nibyo bitera kanseri. Ibyo rero ntibishobora kubaho igihe ufata igitunguru kenshi gashoboka, nk'uko babitubwiye. L'oignon rouge présente de propriétés anticancéreuses, notamment sur le système digestif, œsophage, estomac, côlon, et sur les ovaires et la prostate. Igitunguru cy'umutuku gifite propriétés zihambaye zirwanya kanseri, nk'uko nari mbivuze, ariko cyane cyane ngo kuri système digestif, ni ukuvuga ngo kanseri y'umuhogo, ya estomac cyangwa se ya côlon, ntushobora ukora, ubwo ni mu mara, ntushobora kuyirwara ufata igitunguru cy'umutuku, nk'uko ubushakashatsi bwabigaragaje, cyane cyane kuri iyo. Système digestif no kuri les ovaires na prostate, ku bijyanye n'imyanya myibarukiro y'abagore cyangwa abagabo, ntabwo ushobora kurwaramo kanseri igihe ufata igitunguru. Murakoze cyane rero gukurikira iyi nyigisho nziza, iki kiganiro tugiranye. Mubikore, mufate igitunguru kenshi, kandi mwagikarangaga ndabizi, mukomeze mugikarange muryoherwe, ariko mugifate no muri ubu buryo tuganiriyeho niba mushaka kwirinda ibyo birwara bikaze tuvuze, cyangwa se kubyirinda, cyangwa se kubyivura, byose birashoboka. Mutangire mugifate mu masalade, mu majus, muvanze n'ubuki bw'umwimerere cyangwa se akadimu. Nabyo ndabizi neza, akadimu hano ntibakavuze, ariko njye ndabizi. Utabonye ubuki wakoresha akadimu ko koroheye benshi kukabona, hanyuma ugafata igitunguru kikakurinda ibyo birwara bishamikiye ku mutima, bishamikiye kuri isukari nyinshi mu maraso, bishamikiye ku kudakora neza k'umwijima, bishamikiye ku byo turya biba bitakorewe igogorwa neza, bishamikiye ku makanseri atandukanye. Ibyo byose ntibishobora kukugeraho wafashe igitunguru kibisi cy'umutuku cyumye neza. Inshuti zanjye, mubikore muzambwira, ndabizi neza ko muzamererwa neza. Murakoze, mwakoze kubana nanjye. Nakagaruka tureba ikindi kiribwa kidufitiye umumaro, cyangwa se tujya mu gikoni mbereka nuko tubitegura. Ikizajya kinshobokera nicyo nzajya nkora, ariko ndahari kugira ngo dufatanye tugire amagara mazima, tumererwe neza, twiteze imbere ntaho dufite ikibazo, ntaho tubabara. Burya iyo utekanye mu mubiri, n'ibintu byawe byose na gahunda zawe zose zibasha kumera neza. Mwakoze, cawu cawu.